ndahiri ndahiri urukwibuka urukwibuka cagenje nawe bari badufatiye mu myembe ati bari bakugutuye mugomba ntibari baguciye ndahiri ahanuse nemerera kuri ikigegera ukuntu wamanutse ukansiga mu myembe none ntunambwire ngo nyiri myembe yaje sa ariko nawe yakugutuye ikintu mu mugongo ndahiri nana njewe narindi hejuru mu giti nkaje ndarira nkamubwira ngo wambabarira akambwira ngo manuka nkamanuka ndakubabarira naramanutse ngutura ikintu mu mugongo reka nta mwembe n'umwe natahanye natashe guco gusa ndahira urimbwa burerekanze nkubwire no mu buzima no mu maraso nje ntaho nzongera kugendana nawe